kaze na none ukiganiro igikosi cyo kuri uyu munsi uyu munsi bazaniye rero umukinnyi mushya agiye kutwibwira ikaze Obedi yego murakoze cyane n'ubwa mbere mu kiganiro igikosi yego n'ubwa mbere hanyuma uri kwiyumva gute ndi kumva nishimye muri ngewe nyine kuba mwanyakiriye mu kiganiro The Boss Papa ndumva nishimye cyane ikaze yego murakoze ngaho ibwira amazina yawe yose abari kutureba murakoze nitwa Nshimimana Obedi mfite imyaka 14 nkambarizwa mu irerero ryigisha umupira w'amaguru riherereye Rurindo cyitwa Tsinda Batsinde Football Academy kuko rero mubimenyereye mu kiganiro igikosi tubazanira abana bo muri Tsinda Batsinde ariko kandi baba bafite bya bikorwa byivugira Obedi nawe ubu ngubu ari mu bantu watangiye kuza ahangaha mu mwitege Obedi muzanye uyu munsi nk'umwe mu bana bitabiriye Sekafa muri ekipi nasiyonali y'u Rwanda Amavubi y'abatarengeje imyaka 15 hanyuma kuri wowe ibintu byo kuba wakinira ikipe y'igihugu ku myaka 14 ufite na nubwo wari wanabivuze ngo byakiriye ute ikintu cya mbere cyabayeho nyamara kumva ko nahamagawe muri ekipe y'abatarengeje imyaka 15 numvise nyine ari ibintu binshimishije muri njye numvaga bidashoboka ko nahamagarwa ariko ngira amahirwe yo guhamagarwa nyine numvise muri njyewe nishimye cyane kuba ngiye guhagararira abanyarwanda hanyuma kubona wari utubwiye ngo wumvise ugiye guhamagarwa niko uvuze cyangwa wumvise wahamagawe numvise nahamagawe niko mvuze hanyuma rero guhamagarwa urumva cyari kimwe kitumye uba excited hanyuma umaze kugerayo ukabona uri muri kampu How do you feel? Ikintu cya mbere ukuntu niyumvishe njye nyimara kwinjira muri kapu y'ikipe y'igihugu numvishe nishimye bamereje imyambaro y'ikipe y'igihugu nkayambara kandi numvaga nyine ari ibintu bitabaho bidashoboka nyine numvaga ari inzozi urimo buri buze gutya ntarajyayo nyine numvaga isaha itari bugere ariko igihe kigeze tugezeyo maze kuyambara ndi kumwe na bagenzi banjye mbona ko noneho byabaye muhagarariye igihugu muri ako kanya muri bo yego narishimye cyane hanyuma rero ni n'ubwa mbere wari ugiye mu ndege nibyo hanyuma rero ugiye kumbwira iyo experience yo mu ndege uburyo wishimye wumvaga mbese uri buhumuke ubundi se mbere wabyumvaga gute mbere nabonaga zicaho mu kirere nyine njye nkumva ko wenda njye ntayibyabandi nkumva ko ari iby'abandi ari iby'abandi bantu ariko nyinjiyemo mbonye ihagurutse igiye nibajije ko nanjye njye mu ndege numva ari ibintu bishimishije hanyuma witwayemo gute nyigeramo kuko ndi bukukiza naragusebereje ngo bagufashe akaboko nyigeramo nyine aba hariho imyanya ntabwo ari nka bya bindi byo mu modoka ugenda winjiramo ufitemo nakoba nyine nagendaga nyine ndeba uko abandi basanzwe bagendamo uko babikora nanjye ngenda mbigana mbikora neza rwose ni byiza cyane kandi wifurije no kugera ku bindi byinshi byiza hanyuma mukimara kugera aho mubona adversaire niki kintu cya mbere wabashije guhita ubona ukihagera murahageze nka ekipe mwebwe mwakiniye i Bugande Sekafa y'abatarengeje imyaka 15 bakiniye i Bugande hanyuma umaze kuhagera ukabona na ba adversaire ikintu wese ubona kidasanzwe cyari iki ikintu nabonye kidasanzwe ni uko nabonye andi makipe ukuntu baje bameze mbona nyine ari abantu nyine nahise mvuga ahangaha hari akazi ari abantu ari abakinnyi nyine ubona bameze neza mvuga ati hari akazi tugomba gukora cyane kuko warabibonaga ukuntu bameze ukuntu bateguye ukabona ko nyine ari ibintu biteguye tugomba guhatana hanyuma rero tuhite twirukanka match ya mbere yagenze match ya mbere ntabwo yagenze neza nk'uko twabyifuzaga twakinnye na Zanzibar idutsinda ibitego bitatu ku busa nyine dutangira kubona ko bikomeye iri ku rundi ruhande tuvuga ko bishoboka kuko mu mupira ni ibintu gutsindwa nyine bibaho ariko icyiza ni uko hagira icyo bigusigira
icyatumye utsindwa ukagikosora kugira ngo nawe ubashe. Hanyuma match ya kabiri twagiye. Match ya kabiri twakinnye na Tanzania. Muri mu mukino neza. Turi mu mukino neza, duhagaze neza, turi kugirusha, ariko tugenda duhura nyine n'imbogamizi. Zituma batwinjiza igitego cyambere tugiye kujya muri mita ya mbere igiye kurangira batwinjiza igitego, ariko tuvuga turaza kukigombora. Na mita ya kabiri niko yatangiye tubari hejuru, turi gukina ariko amahirwe arabura yo gutsinda. Birangira badutsinze ikindi gitego cya kabiri, match irangira gutyo. Nyine bisa nkaho badusezereye mu irushanwa, ariko twihe intego ko tugomba gutsinda indi match. Hanyuma iyo match nayo kwagiyeho yagenze ite? Iyo match ya Somalia twakinnye ya gatatu. Somalia wabonaga ko tuyirusha ibintu byose, buri kimwe cyose, ariko tukagenda tugongwa n'imbogamizi zimwe na zimwe twagiye duhura nazo. Baradutsinda, badutsinda igitego kimwe ku busa, ariko urumva ko imikino yagendaga imanuka, tugenda tugira experience. Ntabwo bakomeza kugenda badutsinda ibitego byisumbuye, ahubwo twaramanukaga ku buryo iyo biza kuba wenda ari champion, ari competition igikomeje, match ikurikiyeho sinkeka ko twari butsindwa kuko twari tumaze kugira experience. Barabasezerera murataha. Hanyuma mukimara kugera mu gihugu cy'u Rwanda babasezereye, wavuga ko umuntu akubajije wavuga ko ari ikiwungukiye muri Sekafa. Sekafa yagusigiye iki? Ikintu Sekafa yansigiye nungukiyemo cyane cyane ni ugukora cyane, kuko wabonaga adversaire turi guhangana, wabona urwego bariho, wareba natwe nyine uko bimeze, uko biteguye, ukabona ko nyine bidusaba gushyiramo izindi mbaraga, tugakora ibindi bitaragenze neza, kugira ngo nitugire amahirwe yo gusubirayo tuzongere dukosore ibyagenze nabi, hanyuma natwe tubone intsinzi. Yego, nabo experience yariyongereye. Hanyuma rero ni ikihe kinyuranyo wabonaga hagati y'ikipe yacu n'andi ma ekipe yose mwagiye muhura? Ikinyuranyo cyari ikihe? Ikinyuranyo nabonye hariya ni uko andi makipe twahuye nayo wabonaga ko afite ukuntu yateguye, byari bitandukanye. Hari namwe mwarateguye? Natwe twarateguye, ariko ntabwo twateguye nkabo, byaragaragaraga. Byari bitandukanye kuko iyo abantu bamenyeranye n'abatamenyeranye, iyo binjiye mu kibuga uhita ubibona. Wabonaga ukuntu bari gukina, ukabona ko ni ikipe imaranye iminsi yiteguye, imenyeranye. Ese ibyo birebera ku kaguru k'umuntu iyo ari gukina, cyangwa ni ibyo muba mwaganiriye? Oya, ikintu cya mbere biboneraho ni muvoma zabo, kuko hari ukuntu umuntu ashobora gukora muvoma kubera umenyereye muvoma aza akora mumaze igihe mukina, ukabuza ahantu wamuha umupira nawe aza aho yawusabira. Ariko iyo mutamenyeranye, njye nshobora gukora muvoma kubera ko tutamenyeranye, n'umenya aho nshaka gusabira umupira. Nicyo kintu cyatugonze nyine, nicyo kinyuranyo cyabayemo, bateguye neza kuturusha, bagize umwanya uhagije wo kwitegura. Ariko twebwe twamaze icyumweru kimwe muri kampu, tuhava na mukino wa gicuti dukinnye, tugenda tugiye guhita tujya muri kompetisiyo. Ariko iyo tuza kugira amahirwe yo guhubona imikino ya gicuti, bya bitego bagendaga badutsinda uko bigenda bimanuka twarabikosereye mu mikino ya gicuti, biba byaragenze neza, tukajya muri kompetisiyo tumeze neza. Hanyuma ukaba ngendeye kuri icyo kinyuranyo wagiye ubona, hanyuma wumva hakorwa iki kugira ngo ikipe y'u Rwanda yaba iy'abatarengeje imyaka 15, iy'abatarengeje imyaka 18, 21 babashe kuba bakwitwara neza, nabo bakaba babaza mu ma ekipe atahana ibikombe? Ikintu nabona nasaba bakora ni ugutegura. Ni nacyo gikunda kutugonga cyane. Iyo tuza kuba twarabonye umwanya uhagije wo kwitegura. Ese umwanya uhagije ubwo ni nk'igihe kingana iki? Nk'amezi abiri cyangwa atatu, tukaba tumenye dukinana imikino ya gicuti, tukagenda dufite nk'imikino 10 cyangwa 15 ya gicuti, byadufasha cyane kugira ngo tuzajye muri kompetisiyo ikibazo cyose baragikemuye, tugiye guhatanira igikombe. Nicyo kintu nabonye njye cyo gutegura cyane, tukabona umwanya uhagije wo kwitegura, bagakurikirana abakinnyi abahavuye, bakongera bakamenya ubuzima bagiyemo, bakabakurikirana kugira ngo nibongera gushaka ikipe bakababona bakiri ku rwego rwiza, bazongere babazane bameze neza. Hanyuma rero urakoze,
ariko mbere yuko ngusezerera mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi nawe wagira icyo tubwira imba mutima zawe. Murakoze. Ikintu cya mbere nabanza ni ugushimira Minisiteri ya Siporo na Ferwafa kuba badahwema kutuba hafi ngo badufashe bakagerageza gutanga buri kimwe ngo tubashe kwitwara neza. Ndabashimira cyane ndetse na buri wese abatoza badutozaga, abadutoza aho tuba twavuye mu marerero yacu ndetse na buri wese ufite uruhare mu kugira ngo ikipe y'igihugu ibeho. Nge ndashimira buri munyarwanda wese ugira uruhare mu kwitanga kugira ngo ikipe y'igihugu ibeho. Urakoze, ugire umunsi mwiza. Yego, namwe murakoze.